sinda ntahandi ndabona abantu akora mariage n'imbwa ntabyo ndabona ahandi hantu bariya abantu mubafata nk'abantu gute ko bariya abantu ataduhuriye rero ibyo bakora si harya umubare munini umujyi munini ufite abatinganyi benshi si muri Israel Israel ni iya kabiri Tel Aviv ni iya kabiri iya mbere ni Las Vegas muri Amerika ariko ni bamwe nawe wumve abo bantu mwita abantu nkatwe bo bo ntibabona ko turi abantu kandi twebwe dukwiye kubona ko atari abantu haba muri spirituality haba muri sosiyali nta bantu gute ariko none ubu ngubu nabonye abantu barabona ku isi idini rya shitani atari muri amerika ariko n'ubu ngubu abantu benshi baracyavuga yuko utinyuka avogera igihugu cy'imana cyitwa israheli benshi abantu benshi kubyumva kumva ko kiriya gihugu cya israheli kivugwa akaba ari cyo cya mbere muri homosexualite ari icya kabiri ku isi Tel Aviv ari iya kabiri ku isi ahubwo unavuze nabi ubutinganyi hari abashobora no kwica babona ko urwaye umutwe ugiye muri seri ukavuga nabi ubutinganyi none abakita icy'imana ugiye ukavuga bibiliya nta bumenyi icyo ari cyo urumva byumvikane neza ko abantu benshi bakwiye kumva ko bibiliya n'ubukristo birahura kandi muri Israel abakristo bangana na rimwe n'ibice 9 ku ijana oya sinzi ituma abanyafurika tuti afite urabarenganya hari ukuntu iyo umuntu yagukoronije ibyo akubwiye ubyemera nka evangeli ahubwo uvuze ibitasa nabyo akaba ari wo utemera ari we ariko ubundi baratwononye bihagije harageze ubu ngubu ni igihe cy'uko tumenye ukuri aya magambo ya minisitiri w'intebe wa Isirayeli Benjamin Netanyahu yayavuze yari amaze igihe avuze ko nubwo Hamas iri kuvuga yuko yemeye guhagarika intambara ko bo nta cyababuza kuzagaba igitero mu mujyi wa Rafa kuko ngo bashaka gusenya burundu kariya gace muri make nubwo ari kuvuga ngo ntibazagezwa irahe aracyakomeza kwamamaza ariko bazakomeza gukora ibikorwa byo gusenya no kwica abanyapalestine irayo ntabwo bazajya uzayibona nawe ntabwo bazajya byo ntabwo uzaza kubikugira gusenya palestine ho nayisenya naho ntazayishobora kuko azaterwa n'abandi ubu ndabizi ko na irani itazaceceka n'ibindi bihugu bitazaceceka kandi wumvise ko oxida na union europeyine yavuze twe turashyigikiye ko Hamas ibona independence yayo ko palestine ibona independence yayo urumva rero israel izasigara nizore isigaranye na amerika gusa wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe wikikanwa duhamagare kuri nimero 0788631317 cyangwa udusuraho dukorere imbere ya Stade Amahoro tugufashe andukana na babandi babeshya ababona ishwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe reka nongere mbasuze kandi mbashime mwese mudukurikiye muri mu Rwanda hirya no hino n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yihanangirije urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC ko niruramuka rutangaje cyangwa se rushyize impapuro zo guta muri yombi abayobozi batandukanye bakuru muri Israel ngo urwo rukiko ruzaba rwiteye icyasha yabitangaje kuri televiziyo y'igihugu mu ijambo yavuze ku itariki ya 5 Gicurasi ejo bundi hanyuma rero uyu mutetsi yavuze ko urwo rukiko ngo ruramutse rutangaje impapuro zo guta muri yombi abayobozi bakuru muri Israel barimo ubwe cyangwa se abandi mu bya gisirikare kubera ibimaze igihe bibera muri Gaza ngo rwaba rwirengagije impamvu rwatumye rubaho
ntabwo yatumye urwo rukiko rubaho tukira ha docteur amagambo ya Benjamin Netanyahu yafata gute avuze neza cyane avuze neza cyane none ngira ngo bene wacu barumva ukuri icyatumye rubaho biringa icyatumye rubaho icyatumye rubaho urabyumva cyane cyo ntabwo rwabereyeho biriya bihugu rwabereyeho Afrika Wera waya vuze yuko ngo ICC yabayeho kubera genocide yakorewe abayahudi ngo ntikwiriye kwirengagiza rero ishingiro ry'uko Israel ikwiriye kwirengera kubeshya bayakubeshya inuzi yakorewe abayahudi hari urundi urundi rukiko rwitwaga na mbega yango yibeshye yibayeho yabayeho igihe cyawuni yabaye ikihugure nyine ko rutabereho bariya na Amerika ntigeze irusinyaho ntigeze irwemera ariko yarushyizeho barushyizeho nka ni na Amerika nimwe ariko iyo ntiyadera kuri urwo rukiko ntabwo Amerika iriho none se urwo rukiko wumva ari urwande yavuga icyatumye rubaho niba rwari b'abayahudi se ubu harya abayahudi abanyafurika nibo bakoze jenoside y'abayahudi se ko rubagiye gusa ni kumwe mbabwira buri gihe ko nta justice ibaho dushaka puissance dushaka imbaraga nta kindi Afrika igomba gushaka imbaraga dushaka puissance nta kindi nawe uzasanga ibintu byose ibihano byose ari ibyacu twakora ikosa tutarikora n'iryo abandi bakoze ryitwirwe twebwe nta justice ibaho habaho rapport de force mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka umushakiraho mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha yatangaje ko ibiro bye biri gukurikirana ibera muri Gaza ko kandi ngo hazakorwa iperereza ku byaha by'intambara bihakorerwa twitege ko ibyavuze byakorwa urumva namwe muracyasubira mu byo bavuga mpuzamahanga urukiko mpuzamahanga rwaho amahanga se abaho amahanga nayaye ivuze mpuzamahanga nuko ko ari ibihugu byose none se ko ari ibitarimo ogisida irimo ntabwo uzabona umuntu wo muri ogisida wagiye muri wagiye ntuvuge pinoshe kuko muri amerika santarari muri amerika yo hagati yo hepfo ni icyo kimwe natwe nta wundi muntu uzumva wagiye rahe n'abanyafurika gusa bushi abaragiye rahe iyo barwari mpuzamahanga ariko bavuze ko bashyize impapuro zo guta muri yombi putine Putine se we ari mu uzarebe kwa mutama uzarebe kwa jayo hariya kwari kugira ngo banejeze abantu gusa batubizi ko atajyayo ndetse ko atari byo ntiyanajyayo uretse ko no burya hari Europe itari Europe de l'Ouest bayifataga nka Afurika Europe de l'Est bayifataga nka Afurika nk'iyo babivuze ngo bituma bayita Nouvelle Europe zira za Yugoslavie za Serbie za Kosovo bayita Nouvelle Europe n'uyu munsi nk'iyo babivuze kuriya ngo Putin natabwe muri yombi babasha bagamije iki babizi ko adashaka kumujya muri yombi hariya hari ukuntu igihe habaga iriya ntambara ugusida yakoze uko ishoboye Putin bamwizore yangwe n'abantu bose iyo tumajyaga bagiraga amanama bakavuga ngo abari puru Putin abari puru ibintu nk'ibyo ko ari ugushaka kumwizora kumuha izina ribi noneho bumve niba ashobora kujya mu rukiko rwari mu Afurika bumve ko ntagaciro afite na Putin ajya mu rukiko rwari mu Afurika bumve ko ntacyo arusha abanyafurika nta kindi nawe agiye kubishyura ati ndasaba yuko abategetsi bakomeye muri Ukraine batabwa muri yombi barimo na perezida wabo Zelensky ni nko kugira ngo yereke nawe ubusida yuko nawe afite iyo capacity yo kubivuga kuko na mbere kurushyiraho barushyizeho bari kumwe Urusiya kiriya gihe uzi ko cyari igihugu gikomeye cyane barushyizeho babyumvikanye hari ibintu byagiyeho kiriya gihe muri za 45 nyuma y'iriya ntambara bikwiye kuvaho kuko byagiyeho amakondisiyo byagiyeho si yakiriho uyu munsi none nk'ubu iyo perezida minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yivugiye ati
urukiko rwahise rwagiriyeho icyo bwagiye turakize turakize akatavuga ngo genocide y'abayahudi ariko akabivuga yabikoze abishaka abizi ko kugeza ubu urukiko rurahari nese uracyata muri yombi abicyo gihe oya none nabo nabo rwataye muri yombi ba ni bangahe bakoze genocide mu bakoze genocide mu Budage abadage bari bangahe bagiye muri urukiko ni bangahe abadage ntabadage bagiye muri urukiko bagiye mu rukiko rwa mu Budage rwa Nambeke yego niko bagiye Netanyahu ibyo ngibyo yabikoze yabivuza bishaka abizi Uriya nawe yitanye ni ko ari umuyahudi warukutse donc yumva ko yita ko ari umuyahudi warukutse Dr. Munure yakwibaza ngo ibi biri kuvugwa twebwe abanyafurika dushobora natwe kwangura urukiko bigakunda kubera ko nyine abanyafurika buryo ugize icyakora baravuga ngo ugomba kujya mu rukiko rwirashya ibi biri kuvuga ntubyange kuko hari ukuri abanyafurika bari barahishwe ngo hari ukuri bari kubaramenya kuko abanyafurika barazi ko babaho ubutabera arizo bazi ko bari ubutabera ubu ibi ngibi birabereka yuko ubutabera butabaho ibi birabereka ko duradirumi itabaho ni ibintu bigaragarira abanyafurika ntabwo ari ibicucu bisigara barabibona ubu biragaragara ni byiza ibintu ni byiza cyane bituma ukuri kujya abona niba bayibazo nk'ibi ngibi birashimishije bizatuma abantu bamenya ukuri ruriya rukiko ntibamenye ko nta ruhari ahubwo Afurika izaruvemo yose ariko n'ubundi ese nuko ko twebwe tudashobora Afurika idashobora kwitangira ibihano kuri bene ku bantu bayo Afurika ni igihugu kidashobora kugira urukiko ni kontinenti idashobora kugira urukiko nk'ubu bagize evaluasi bakareba uruya rukiko abantu bamaze gufatira ibihano bakareba n'abantu bamaze gukora ibyaha ntabwo abanyafurika bakoze ibyaha byinshi gusumba abandi ariko nubajya muri urukiko bonyine ariko reka ngo ukuntu ya justice nakubwiye n'igihe naruriya nakubwiye bwo mu Budage bashyizemo abantu bakoze ibyaha by'intambara n'abakoze genocide nta murusiya wagiyeyo icyo gihe ngira ngo na icyo gihe wari perezida w'abasoviyete Stalin yaravuze ko yaravuze ati nta musirikare wanjye uzajya muri uru rukiko ati ibyo bakoze byose bakoze akazi gakomeye cyane bari babikeneye ati niba barakoze na viyo bari bakeneye famille de confort numva rero nibyo nakubwiraga nta justice ibaho none siko batabashyizemo ku ngufu nta ngufu bari bafite ni rapport de force nakubwiraga abanyafurika nicyo dukwiye kumenya tugire volonte kuko afurika byose yabishobora habuze ubushake tugire volonte yo kugira imbaraga ni ugushyira hamwe nta kindi nitwishyira hamwe tuba dufite imbaraga nyinshi cyane gusa igihe baturwanya twe tugomba kwirwanya bararwanya ko dushyira hamwe twibwira nitureke kwirwanya kuko nitutirwanya bizakunda dushyire hamwe dufite dukonsolide imbaraga icyo gihe tuzaba puissance ntabwo uzatubwira ngo kuri iki tuzakora iby'iwacu iby'iwabo si ngombwa biriya bintu ahubwo n'agasigisigi k'ibyo n'ibihugu byacu bifashwa byose bifashwe n'ibindi byabo byo muri afurika hari ibintu bivugwa nk'uko nguko ukabona wenda ahantu ntibari kwita bamenya ngo kuki yabivuze nyamara ku yindi byemezo byaho kuko urumva nko kuri Putin niho byaravuzwe ngo yashyiraho impapuro zo kumuta muri yombi ndetse igihe hari hateganyijwe inama ya BRICS yagomba gukora muri Afurika y'Epfo baranasaba bati Perezida Ramaphosa bazate muri yombi Putin namukayitabira iyo nama ariko kuvuga gusa ngo hari gukorwa iperereza bigatuma Netanyahu avuga ko byaba biteye isoni haramutse hagize uta muri yombi cyangwa se ugeza imbere y'urukiko nuza gukora iryo perereza wowe nuko ni perereza ko none se wabitandukana he n'igihe Trump
bavuze bajye gukora iperereza y'ibyaha byakozwe n'ibyaha by'intambara byakorewe muri Afghanistan. Urazi ko Abanyamerika bacaga nk'ukuboko kumwe k'umutaliba cyangwa bakajya bagira pipi kuri kadavre bishe ibintu bibi bakoze muri Afghanistan. Ariko bavuze ati ntihazagire uhirahira ngo arashaka kwakiza ibyaha Abanyamerika. Yes. Kuba icyo gihe bababwiye ko babuje n'autorisation yo gukandagira muri Amerika. Babwiye ko badashobora atimene gukandagira muri Amerika. Mbese ntibyaheze, ntibyaheze. Ni uko gusa bavuze ibya Netanyahu mukaba mwe bagiye biriya. Aba bantu bose ni kimwe. Nibyo ari nakubwiye, erega se n'igituma turi ko turigora. Nta justice ibaho, habaho puissance, habaho imbaraga nta kindi. Nicyo tubuze, nicyo tugomba gushaka. Gushaka imbaraga nta kindi ni ugushyira hamwe nta kindi. Nk'iyo urukiko runenzwe na Netanyahu gutya, Abanyafurika wenda bataragezwa imbere y'urwo rukiko cyangwa batarabihamagarirwa kurugezwaho, babizi ko igihe icyo cyose bishobora kubabaho. Baba bakwiye gukora iki? Kuruvamo burundu. Noneho bariya bantu ukuntu binoroshye ntabwo bazagufata. Udafashwe na bene wanyu ntibazagufata. Udafashwe n'igihugu cyawe ntabwo uzakujyanayo. Utagiye mu kindi gihugu ntawe uzagufata kuko nta polisi rugira. Nibabirike kuko n'Abanyafurika bajya baba bafashwe n'ikindi n'igihugu cyabo. Baba bafashwe n'igihugu cyabo. Nibabirike baragemura Abanyafurika muri ya rukiko ni ukunezeza bari abazungu gusa. Nawe wakuri kosa uri iwanyu n'ibihugu byo muri Afurika byose bishobora kwikorera justice. Ni ibintu bisanzwe. Ntabwo simbona impamvu barinda kujya hariya. Ubundi sebeti amuna bisebeti nta sansi bifite. Ubona ubutabera bukwiye gutangwa kugira ngo ibihugu nka Israel byo byakoze byakoreye Abanyapalestine ndetse bigikomeje ubutabera butangwe niba ubutabera mpuzamahanga bubaho. Ubona byakorwa gute byagenda gute? Nta butabera bushobora kubaho hariya. Ni na tour de force bashyiramo imbaraga bakarwanya Israel bose. Abarabu n'ibishyire hamwe n'ibindi bihugu byo muri Azi ihazi birwanye Israel zahagara. Zitari zabashobora. Ntabwo bikiri kera. Erega si ubwa ntabwo ntugire ngo ni ubwa mbere Israel ihura n'ibibazo nk'ibi uretse ko bitangana no muri 73 igihe cya Kipur. Israel yaratakaje cyane. Ni naho yatangiye kuba meshano yatangiye kwica abantu benshi cyane. Kipur. Numvaye muri 1967 yaratsinze fasirema la guerre de six jours ifata ziriya teritwari z'abandi. Kipuru bagira tentative yo kuzirekipera baratera Israel cyane icyo gihe ku buryo n'umuntu wari uzi kurwana cyane yitwaga Moshe Dayan yashatse kudemisiyona ifurano yaranarwaye. Hanyuma bitera n'ikibazo haba crise mondiale crise financiere kuko biriya bihugu nibyo byagiraga petrole nyinshi bireka gucukura iyindi igiciro kirazamuka habaho crise mondiale naho Abanyamerika bahuye n'ikibazo cyane muri 1973 n'idolari ryatangiye gutakaza agaciro nuko byavuye hariya muri Israel. N'uyu munsi rero iyi ntambara nayo ya Hamas na Israel uraza kureba hari ikintu isigihinduye muri kuri isi. Iyo urebye uburyo ibihugu by'i Burayi iyo mu bintu bivuga byita mpuzamahanga ku byemezo mpuzamahanga dufate nk'urugero mu Bufaransa nk'ubu dufite nka Marine Le Pen nahozemo narimo anenga icyemezo cya perezida w'Ubufaransa avuga ati ubuhangange bw'igihugu cy'Ubufaransa ntibukwiye kuba bupimirwa kuri menace bushyira ku bindi bihugu bukwiye kuba bupimirwa ku mahoro igihugu cyabibye Burayi n'ahandi hose ku isi. Urumva ko arimo arabinenga arimo aravugisha ukuri. Ariko twebwe muri Afurika no kubona tunenga ibyo bintu bikorwa n'abo ngabo mu buryo bufatika bibaho gakeye. Bibaho gakeye nibyo ibyo Marine Le Pen avuga ni umupoza se normal. Ariko kuva kera buriya Marine Le Pen ntabwo yigeze ashyira hamwe na Macron. Uko Macron biragoye gushyira hamwe nawe nk'ibyo kohereza ingabo mu Faransa yaravuze ati
imari cyo abafaransa ngo byateza akaga abafaransa barenga 65 muretse ko kandi kintu byatamarira muretse ko bitana bose makuru siro esimani lopeno yinyine wabinenze biya byose nabandi bose barabinenze makuru harukuna fa kuvuga donc makuru ntumuje kumushakira kuri ni commissionnaire wa America n'ubu n'umuntu udafite independence n'umuntu ukorera afite uwakorera uretse America yabimubuza nta wundi na buriya kubivuga ni ibintu bavuganye na America ahubwo nabanye hari ibinyamakuru byinshi mwita ngo ni porte parole wa America w'Uburayi no fete ni porte parole ya America ifite iburayi no umuvugizi w'abanyaburayi uvugira America ni nk'umukomisiyoneri Macron c'était un président wisuzuguza cyane kuko burya nta kintu kisuzugurika nko kuba udakora utatanga ibyiyumviro byawe utanga ibyiyumviro hawe n'undi muntu puruta hari igihe bigeze kutumvikana cyane igihe cya Sahel ariko noneho ubu bashyize hamwe kubera n'Abanyamerika birukanywe ariko ubundi abafaransa bari bazi ko bahavuye Amerika ikahasigara kandi niyo yari itandase n'ubundi ibihugu se ubundi nk'Ubufaransa n'Amerika kuki nk'ubu ibibazo by'ubwicanyi biba muri Gaza tutabonana rimwe babinenga kuko niba koko barengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu niyabanga yuko abaho kuvogera ubusugire bw'ibindi bihugu kuko tutabona abanyaburayi n'abanyamerika bamagana ibibera muri Israel ariko nta kiremwa muri Palestine nta kiremwa muntu kiriko kirava muri Palestine ni droit de l'homme blanc bariya n'abarabu ni nk'abanyafurika ubuse abanyafurika ariko barapfa muri Sudani ariko barapfa muri Congo ari mumvuvuga hari igitandukanye bariya abantu ko badufata ntabwo badufata nk'abantu ntibadufata nk'abantu c'est le droit de l'homme blanc l'homme c'est l'homme blanc traite l'ibindi bita amazina bashaka uri kubona rero abarabu bapfa cyangwa abirabura bapfa icyo si ikibazo cya gusida iriga ikibazo ni uko gusida mwabafashe nk'abantu nkatwe ugusida n'abantu nkatwe gute sindabona ku isi ahantu umubyeyi asaza ukajya kumurage ukajya kumuta muri maison de sinzi uko nayita ntaho ndayibona ku isi uretse muri ugusida aho ababyeyi basaza bakajya kubashyira ahantu bakazaguhamagara bapfuye abantu bakureze ntabyo ndabona sindabona ahandi hantu sinzi rigize bafata nk'abandi bantu ntahandi ndabona abantu akora mariage n'imbwa ntabyo ndabona ahandi hantu bariya abantu mubafata nk'abantu gute ko bariya abantu ataduhuriye ibyo bakora harya umubare munini umujyi munini ufite abatinganyi benshi si muri Israel Israel ni iya kabiri Las Vegas muri Amerika ariko ni bamwe nawe wumve abo bantu mwita abantu nkatwe bo ntibabona ko turi abantu kandi twebwe dukwiye kubona ko atari abantu haba muri spirituality haba muri sosiyali nta bantu gute ariko noneho ubu ngubu hari urabona ku isi idini rya shitani atari muri Amerika ariko n'ubu ngubu abantu benshi baracyavuga yuko utinyuka ukavogera igihugu cy'imana cyitwa Israel benshi abantu benshi kubyumva kumva ko kiriya gihugu cya Israel kivugwa akaba ari cyo cya mbere muri homosexualité ari icya kabiri ku isi Tel Aviv ari ya kabiri ku isi ahubwo unavuze nabi ubutinganyi hari abashaka no kwica babona ko urwaye umutwe ugiye muri Israel ukavuga nabi ubutinganyi none abakita icy'imana ugiye ukavuga bibiliya ntawe umenya icyo ari cyo urumva byumvikane neza ko abantu benshi bakwiye kumva ko bibiliya n'ubukristu birahura kandi muri Israel abakristu bangana na 1/9% oya sinzi ituma abanyafurika tuti en fait urabarenganya hari ukuntu iyo umuntu yagukoronije ibyo akubwiye ubyemera nka evangeli ahubwo uvuze ibitasa nabyo akaba ari wo utemera ariwe ariko ubundi baratwononye bihagije harageze ubu ngubu ni igihe cy'uko tumenya ukuri aya magambo ya minisitiri w'intebe wa Isirayeli Benjamin Netanyahu yayavuze yari amaze igihe avuze ko nubwo Hamasi iri kuvuga yuko yemeye guhagarika intambara
kuko nta cyababuza kuzagaba igitero mu mujyi wa Rafa kuko ngo bashaka gusenya Burundi kari ya gace muri make nubwo ari kuvuga ngo ntibazagezwe irahe aracyakomeza kwamamaza ariko bazakomeza gukora ibikorwa byo gusenya no kwica abanyapalestine irayo nabo bazajya uzayibona nabo ntabo bazajya byo ntabo uzaza kubikugira gusenya palestine ho aza nayisenya naho nazayishobora ko azaterwa n'abandi kunda bizi ko na Iran itazacicika n'ibindi bihugu itazacicika kandi umvise ko oxida na Union Europeenne yavuze twe turashyigikiye ko Hamas ibona independence yayo eko Palestine ibona independence yayo urumva rero Israel izasigara n'izole isigaranye na Amerika gusa Amerika izahita yigira inama yo tirika kuko irabona ko imbaraga ziri kuzirayica ibyo kuba izole n'abanyaraho yavuze ati tuzemera dusigare turi twenyine ariko ntago tusigira dutsindwa harya nibyo babesha kuvuga ngo turi twenyine azi ko ari kumwe na Amerika atari wenyine ngenekereje mu cyano bavuze ngo Israel nihatirizwa gusigara yonyine tusasigara twenyine kandi dukomeze duhangane n'abanzi bacu kugeza dutsinze nta muntu uvuga ko azatsindwa ibyo ni ibintu bisanzwe ni amagambo menyereye ku rugamba na Zelensky aravuga ati abana ba Ukraine tuzahagara ku gihugu cyacu kandi tuzakigaruka ntari abatwe bose tuzahagara mu ntambara ajye ureba amagambo amaterimu akoresha ku rugamba nta muntu uri kora rwanda uvuga ko azatsindwa n'umunsi n'umwe icyo gihe byabaye ko ntawe ndumva ariko Israel ntabwo yabwiye ngo izatsindwa ubundi yagombye kugira n'isoni niko n'ubwa mbere irwana igihe kingana gutya irwana na Hamas nabwiye ko muri sosiyalisiti yarwanya ibihugu bine ikabitsinda mu minsi itandatu gusa yagombye ko imbaraga ntizihora ari za zindi imbaraga zirahinduka ibintu bigeraho bigahinduka ubu ibintu biriko birahinduka probleme iyo bihinduka biragoye kubyakira biragoye no kubyemera uko ubaza ko ugifite za mbaraga n'ibintu byatumye zitakaza ntubimenya ntusubira inyuma ngo urebe icyagiye gihinduka muri sosiyete yawe hari byinshi biba byarahindutse amajenerasiyo yarahindutse hari abandi tututuru bagize imbaraga utigeze bivariwa na Amerika ntabwo arizi yuko uyu munsi Amerika ntabwo arizi ko yavuga akajya n'ikindi gihugu kivuga ariko kuva muri Demirika turi barayibonye ubundi kuva muri 92 bari bazi yuko ari bagomba kuvuga bonyine bibana nabivuze riga hari uwavuze ati uwitwa Thomas ati umuntu uzihagarika imbere umuntu uzabangamira destiny manifest twebwe Imana yadahaye kuyobora isi tuzamurwanya ngo ni Imana yabahaye ngo ni message ngo yavuye ku ijuru destiny manifest ese ko destiny manifest ari abanyamerika iyo abanyayisraeli iyo yuko ari igihugu cy'isezerano yongera ngo iri muri bibiliya muri bibiliya batemera ariko muri bibiliya batemera ahubwo iyo bemera ni destiny manifest y'abanyamerika hariya bagiye abariya ni nk'abanyamerika ntabwo ari abayisraeli isiraeli hariya iri ni ugusida nimo ko kibuta avuga ko ari ugusida na kiba ntabwo ni ugusida so ngira ngo abantu barakomeza kugenda babyumva banabisobanukirwa tugenda tukora ibiganiro bitandukanye ku buryo wenda n'utabyumva azakomeza kugenda asobanukirwa reka dushimire abaduhe ingingo runaka batubwira bati muzaganire kuri iki turusheho gusobanukirwa reka dushimire cyane na Dr. Rusa ukomeza kudusangiza ubumenyi ndetse n'amakuru bamwe baba batazi Dr. wakoze cyane merci Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya uza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau